Chéri. Bashira amaguru, sindabona iyo ugenda urata. Ah, sorry, ufite ikibuno cyiza. Wakibonye ariko. Uzi ko ibintu byose umuntu yabikwegurira, ariko ukemera rwose ukaba uwe. Hmm? Eh? Yego se. Eh, cyane rwose. Ese izo mfunguzo ra nta kuba ntakirimo? Ese? Ah, oya. Kereka rwose wirekuye ukaba uwanjye. Eh? Ibyo byoroshye. Mm. Ndi hano ku bwawe. Eh, reka. Reba, ndasharamye. Rwose uri reba, ndabona ibintu ari sawa tu. Umva rero, ko ntacyo ndayifite, sibyo nk'uko wabivugaga. Yego. Ubu hari moto ziri iwanjye hariya uko ari eshatu, ubwo akira aka gakontake, sibyo? Yego. Hari moto za RF zose ziri hariya, ubwo urareba ijyanye n'urwo rufunguzo nguhaye, siko bimeze? Nari ndimo ngenda nshaka ka network hano hepfo hari ahantu njya nkafatira, sibyo? Ubwo nyine turi kumwe rero, nubwo nkuhaye moto, Yego. sibyo? Mm. N'amafaranga ndayafite, ayo ushaka yose rwose uzayambaze njye nzayaguha. Maneke urakeye pe. Urabibona nawe, umva mpuye na Kirenga amaye kontake ngo ngende ntware za moto ze zose. Ego ko ngo Kirenga, reka turebe ko ntacyo aguhaye. Do zirebe. Simbona ari imfunguzo zisanzwe. Ushatse kumbwira ko se amaye imfunguzo? Urabona se atari imfunguzo zisanzwe? Nyereka, simbona ari imfunguzo zisanzwe. Erega nahimenyereye kwifatira kontake z'imodoka, nigurishiriza, nirira, nta kibazo. Ubwo iza moto Ndabona sinari basigaye nzimenyereye. banaguhangika. Ubonye ibyo unyereka, simbona ari imfunguzo zisanzwe. Erega nahimenyereye kwifatira kontake z'imodoka, nkigurishiriza, iza moto sinari nzimenyereye. Ese ubundi amafaranga baguhaga mu modoka zose wayashyiraga? Mfasha nimeza neza nyine, nkayarya, nkambara, nkisiga, nyine nkimeza neza, ntundeba se? Reka nigendere. Rebera ibintu Kirenga nkoreye, ngampaye ngo kontakera, kandi ni ibifunguzo by'inzu ampaye. Ariko reka nze njye kumureba, umva turahangana. Kirenga, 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 nta soni kumbeshya ngo umpaye kontake, nawe kumva umpaye inzu, imfunguzo z'inzu. Akarindi gake, akarindi gake. Umva, njyewe nakwagaga kontake, urangije urambeshya ngo umpaye kontake, nta soni. Umva nkubwire, ndagukosoye kugira ngo nawe ukosoke. Umva, abandi bazimpa we, n'abandi Umva se, bazimpa. Ariko ujya wumva, reka kutumva kwawe nibyo bituma udahinduka. Umva, njyewe ndakubwiye ngo amategeko y'iki gihugu ntabwo akunda abantu nk'abo. Ubwo se ubu ngubu iyo mico yawe niyo urimo gutoza umwana wawe? Ubona uriya mwana yabaho gute ntagiye nibonera za kontake ngo ngurishe, ubundi umwana wanjye abeho neza, nanjye mbeho neza? Ariko koko urasekeje, uranababaje wowe rwose. Ndakubwiye ngo nudahinduka ntazagire ikintu na kimwe wongera kumbwira. Toka.